Ubu turi mu mpera z'umwaka wa 2022, biramenyerewe ko iyo umwaka ugiye gusozwa abaturarwanda turidagadura, isi yose abantu baridagadura bakishima n'imiryango yabo, bakishima n'abavandimwe ko basoje umwaka amahoro, ndetse bakanizihiza n'ivuka rya Yesu Kristo kuri Noheli. Ibyo byose rero bituma muri iyi minsi haba hari urujya n'uruza rw'abaturage bava mu gice runaka bajya mu kindi gusura inshuti n'imiryango yabo. Ibyo rero muri iki gihe cyo gusoza umwaka turasaba abaturarwanda ko twakwiye kubikora neza, tukishima, tukidagadura mu mahoro n'ituze. Bimenyerewe ko muri iyi minsi haba hari ingendo nyinshi, abantu bava mu ntara bajya mu zindi. Abantu bakwiye kuba bitegura neza, bakamenya ibyerekezo bagiye kujyamo, uburebure bwabyo, bakamenya gutegura hakiri kare igihe bazakoresha kujya bitaza kubatinza mu mayira. Abafite kampani zitwara abagenzi nabo bakwiye kwitegura, bagakora planning neza, ko muri iyi myaka tuba dufite abagenzi benshi, bagashakisha imodoka bakazitegura ku buryo bitaza guteza umuvundo muri gare cyangwa se no mu nzira, abagenda bakagenda bakagera iyo bajya amahoro. Muri izi mpera z'umwaka byagiye bigaragara ko myaka yashize, iyo umwaka ugiye gusozwa abantu bari muri uko kwidagadura no kwishimisha, hari igihe batandukira bakajya mu bikorwa binyuranyije n'amategeko cyangwa se bibaganisha mu byaha n'ubugizi bwa nabi. Turasaba abaturarwanda ko bakwiye kwishima bakidagadura, ariko batakoze ibyaha cyangwa se ngo bakore ubugizi bwa nabi. Abaturarwanda bakwiye kwishima birinda ibisindisha birenze, birinda ikoreshwa ry'ibiyobyabwenge. Ndengira ngo murabizi ko muri iyi minsi abana b'abanyeshuri bari mu biruhuko, turasaba ababyeyi kuba hafi y'abana babo, abana bagakurikiranwa uburere bwabo. Ndetse no muri iki cyo kwishimira iminsi mikuru niho abantu bamwe babonerana bakabahereza ibisindisha. Birasaba rero ko ababyeyi bafata inshingano yo gukurikirana abana babo. N'abaturarwanda tukumva ko umwana uri munsi y'imyaka 18 agomba kurindwa ibisindisha, ku buryo nimba tugiye no kwidagadura kwishimisha, abana tubahereza ibinyobwa bibagenewe kandi tukabaherekeza, tukamenya aho bari ku buryo batijyana bonyine. Ikindi ni uko muri iki gihe cyo gusoza umwaka, muri za ngendo twavugaga ziba ziri hirya no hino, usanga bamwe kuba batakoresha igihe neza, bakora amakosa yo mu muhanda, abandi bakayakora batwara ibintu birenze igipimo ibinyabiziga byabo bitwara, cyangwa se bagatwara abagenzi barenze abo ibinyabiziga byabo byemerewe mu rwego rwo gushaka indonke. Turabagira inama ko bakwiye kubireka bagira mu muhanda, bagakoresha bakubahiriza amategeko y'umuhanda, bubahiriza ibyapa, bubahiriza umuvuduko wagenwe, ndetse birinda no gutwara no gukoresha umuhanda banyoye ibisindisha cyangwa ibiyobyabwenge. Ibyo byose ni amakosa, ibindi ni ibyaha bihanwa n'amategeko. Polisi y'u Rwanda ifatanyije n'inzego zitandukanye, turiteguye cyane kugira ngo ibyo bintu byose tubihagarike, kandi ku bufasha duhabwa n'abaturage turabizi neza ko tuzabigeraho umwe kukarangira dutekanye. Muri iyi minsi haba hariho gutegura ibitaramo bitandukanye no gusenga cyane cyane masaha y'ijoro, bisaba ko abantu bahurira ahantu hahurira abantu benshi. Turasaba bitegura rero ko bakwiye kuba basaba ibyangombwa ku nzego zibifitiye ububasha, kandi ibyo bitaramo no gusenga hahuriza abantu benshi bikabera ahantu hari hujuje ibisabwa, bagasaba inzego zibishinzwe zikagenzura ko ibisabwa byose byuzuye bakabona kwakira abantu. Birazwi ko muri mu gusoza umwaka abantu banidagadura bakishima mu ngo zabo. Abaturage bakwiye kumvikana, abaturanyi bakumvikana ku buryo wakwidagadura arimo arabyina, arimo araganira, adakwiye kurengera ngo abe yateza urusaku rushobora kubangamira abandi, cyane cyane ko muri iki gihe twese tuba turimo turidagadura. Bakwiye gushyiramo ijwi riri hasi riringaniye ku buryo ritabangamira abandi, ariko ntibinababuze kwidagadura. Ikindi ni uko muri iyi minsi isoza umwaka abantu benshi baba barangaye bifuza kujya guhaha bizabafasha mu gutegura umwaka neza, bakarangara ku buryo bivamo kuba abantu babiba. Turagira inama abafite ingeso z'ubujura ko bakwiye kubireka
kubera ko ni icyaha gihanwa n'amategeko kandi turi maso n'abaturage turiteguye kubafata tukabashyikiriza ubutabera. Dusaba abaturage rero ko bakwiye kufata ya mbere bakarinda imitungo yabo ntibatanga icyuho ku bantu bashobora kuba babiba. Ikindi twirinde gusesagura, nubwo turi gusoza umwaka mahoro twishima, ariko ubuzima burakomeza. Dufite gahunda nyinshi z'iterambere zitegereje, abana barajya ku ishuri ejo bundi, twishime ariko two gusesagura. Numva rero nasoza nifuriza abaturarwanda umwaka mushya muhire na Noheli nziza.